Umwaka cumi n'irindwi baranshyira mu wa mbere mu wa kabiri cumi n'umunani mu wa gatatu cumi n'icyenda mu wa kane nyuma nahisemo gutaha nimba batanshyize mu wa kane nimba batanshyize aho narindi mu wa kane ngiye ndatashye niba batazanshyira mu wa kane ngiye ntabwo nzasubira mu ishuri bashaka kunshyira mu wa mbere Erike teke? Yee! Ah! Kuki mwamwise Erike teke? Ni wowe wabyiyise? Yee! Ah, uzi ko Erike teke? Ni umuhanzi? Ene se Erike kuri umuhanzi? Eee! Ngo mumwita? Erike teke! Erike teke? Kuki mwamwise Erike teke? Nuko yahanze indirimbo turagiye tuhita tumwita Erike teke. Indirimbo yahimbye kitwa ngo iki? Ngo navuye i Kabarondo. Eri tubwira akaririmbo kawe. So, ngari amasomo meza. Irasubiza Erike. Umwana w'imyaka cumi n'irindwi y'amavuko yiga ku kigo cy'amashuri abanza cya Biryogo Amizero mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 21 z'ukwambere 2023 ari kumwe n'umubyeyi we yafashe umwanzuro w'uko agiye gusubika amashuri ntazasubire kwiga ngo ku mpamvu zituruze ku buyobozi bw'ikigo burimo kumukura mu mwaka wa kane yari asanzwe yigamo ngo bukamushyira mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza nari nambaye uwa 45 ngira amanota 35 ndusha abana barindwi nari nagerageje bizagenda biza ku buryo nanjye nzimuka mu wa gatanu no mu wa gatanu bikagenda biza nkimukira mu wa gatandatu niba gukura mu wa kane ugasubira mu wa mbere akaba icyemezo ntakuka urakora iki ishuri ndarivamo naba ngiye gusazira kuri iki kigo kandi ndi mu wa kane wenda ibyo banyigisha nazaza mbifata uko nsiba mbifata bikazashira mbifashe nkimuka mu wa gatanu ngo impamvu uyu mwana yagiye akunda gusibira cyane yaba mu wa mbere mu wa kabiri ndetse no mu wa gatatu nyina umubyara na gahinda kenshi avuga ko impamvu z'ibi ari ikibazo cy'uburwayi umwana we afite nk'umubyeyi wa Erike irasubiza mu wa mbere yasibiyemo inshuro eshatu ari ukugira ngo abanze amenye ibyo mu wa mbere baramwimura bamushyira mu wa kabiri naho yasibiyemo inshuro ebyiri mu wa gatatu yasibiyemo nimba ari inshuro zigeze kurenya ariko biterwa n'uburwayi afite ubumuga bwo mu mutwe kuko hari igihe agagara akamara nk'amasaha abiri ataza icyifuzo ndumva yaguma mu wa kane agakomeza akagerageza ari kumwe ati mu wa kane nibahanyima sinjya kwigana n'abana b'impinja njyewe ndarivamo dore nguyu aho ari aha twavuga nyina Uwambaza Afrodisi umwe mu barezi barerera kuri iki kigo mu ijwi rye avuga ko ubuyobozi bw'ikigo bwafashe umwanzuro wo kumusubiza mu wa mbere ngo bitewe n'uko afite ikibazo cy'uburwayi ngo kandi akababona nta n'ubwenge afite uriya mwana ubundi afite ikibazo ntabwo afite ubwenge afite abana n'ubumuga gake ajya agira ikibazo ni ukuvuga ngo n'ubundi nubwo yageze mu wa kane hari igihe hari kwimura abana byari byoroshye uburyo twavugana umwana niba asibiye gatanu mumufashe ture ko yagera imbere akagira ikizamuka ariko none ubu ngubu byarahindutse umwana ageze mu wa kane ariko noneho urwego ariho ari ku rwego ruto ruri hasi y'umwana wo mu wa mbere nawe nk'uko wamaze gukora ikizamini ibibazo twamuhaye bigaragara ari ku rwego rw'umwana wo mu wa mbere nyuma yo kubona ko ari ikibazo gihangayikishije ndetse cyamaze no kugera mu itangazamakuru Uwambaza Afrodisi yasabye ko uyu mwana yasubizwa mu mwaka wa kane yari asanzwe yigamo nk'icyifuzo uyu nawe ni umwana w'igihugu nk'abandi bose rero ubu ngubu bigiye gukurikiranwa hashakirwe umuti muri rusange w'abana bose ntabwo icyo ari ikibazo kiri hano cyonyine gusa n'ahandi hose kirahari noneho ubwo ibindi byo umuyobozi n'abahari mushobora kuzamuvugisha nuko ari njye musanze hano nkaba n'abavugisha ubwo twageraga mu mwaka wa kane w'amashuri aho irasubiza Erike wateru wa kazina ka Erike teke n'abanyeshuri bagenzi be
mwarimu we yabanje guterana amagambo na nyina umubyara amushinja kuba yaramutereranye umwana ngo kandi nawe azi neza ikibazo umwana wafite imyigire ye ni ikibazo ntago yiga wowe ubusi ku mwana yaje ku ishuri ariko sinza hano ariko gerageza icyo kibazo ni yakinjwe uko yatubana n'inyishure giri ku kibazo cy'umwana gerageza yarambwiye ati umwana wawe ntabwe nuko yahise amubwira Uyu mwana mu ijwi rye yabwiye mwarimu we ko yemeye kwisubiraho kandi atazongera kumutesha umutwe ngahe ubwo afite umuhigo ko agiye kuba uwa mbere mu bandi banyeshuri. Aba bantu rwose ndabashimye kuba bageza kuri iki kigo tukaba twakubitaniye ndabashimye kuko umwana wanjye yari yananiki deregitrice yari yafashe umwanzuro yuko umwana wanjye agomba gusubira mu wa mbere umwana yari yavuze ati simva mu wa kane ngo nsubire mu wa mbere ngize imyaka 16 ndarivamo ubu rwose nawe nari mfasi ya mbere ngiye umwana nkurikiye nibwo muye namwe muramvuganiye Imana ibahe umugisha mumushubize mu wa kane yashakaga ubagiye kwigana wavuze ko agiye kwiga neza mwarimu aravuga ko amutese nkubyo agiye gufasha iki mwarimu kugira ngo mufatanye ibizuri hamwe mwarimu nzajya muhora hafi ambwira uko bimeze nambwira ko Eric yamukoreye amafuti yamusuzuguye nzaza muhanira mu maso ye urakoze cyane kandi Eric nawe yambwiraga yuko naramuka asubiye mu wa kane azaba uwa mbere urakoze cyane namwe murakoze kuko ako kana rakazi ko nta muntu muhana nico gituma atubuza amahoro nahazi ukabona nta gahunda n'inyabi kandi natwe koko nago wamukora sama mama metri murakoze cyane umunsi mwiza iki cyemezo cyo gukurwa mu mwaka wa kane w'amashuri abanza gasubizwa mu wa mbere w'amashuri abanza ni icyemezo cyatewe utwatsi na Evariste mu Rwanda Shyaka umukozi mu mpuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu Crado avuga ko ibi bihabanye n'uburezi budaheza icyo uwo mwana ufite ubumuga bwo mu mutwe bari gushaka gusubiza mu wa mbere navuga yuko atari ibyo kubera yuko yavuye mu wa mbere babibona ava ajya mu wa kabiri ajya mu wa gatatu ageze mu wa kane ntabwo ubungubu ari bwo bibutse yuko afite ubumuga bwo mu mutwe kandi politiki ya leta y'uburezi budaheza buri mwana wese akwiye kwigana n'abandi bana ikibazo yari afite cyose kereka yari wa mwana ufite ubumuga bugaragara yuko adashobora kwigana n'abandi bakabashyira muri amashuri yabo yihariye ariko niba uwo mwana asanzwe yigana n'abandi akwiye gukomeza kwiga ahubwo ikigo gikwiye no gukora uburyo gishaka n'umwarimu usobanukiwe kwigisha umwana ufite ibibazo nk'uwo nguwo kuko umwana ufite ibibazo nk'uwo nguwo mu burezi budaheza akwiye kwigishwa mu buryo bumufasha nyine niyo mpamvu basaba ko ibigo bifite abana bafite ubumuga bikwiye kubafasha agashyirwaho n'abarimu bashoboye niba ari umwana utavuga agomba kuzana umwarimu ushoboye kwigisha amarenga niba ari umwana ufite ibibazo byo mu mutwe bagomba kureba urwego rw'ibibazo afite ruriho noneho bakamufasha akaba yabona
umwarimu umufasha kugira ngo cya kibazo akivemo ariko yigane n'abandi bantu numva rero kumusubiza nyuma ntago ari byo turakomeza kubikurikiranira hafi n'uwagerageza kubikora nkekereza inzego zibishinzwe zamukurikirana turabikurikirana hafi nako tumenye icyerekezo bikwiye guhabwa ariko ntago kumwirukana bikwiye cyangwa kumusubiza nyuma Evariste mu Rwanda cyakayebona no gutangaza ko kino kibazo agiye kugikurikirana uyu mwana yazakomwa mu nkokora ubuyobozi bw'ikigo bukaba bwakurikiranwa ngo bitewe nuko ibi ngiba ari uguhakata umunyeshuri kandi bidakwiye BTN TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi